Yes, hanyuma munyemerere tugaruke twakira professeur cyangwa umwigisha wacu ari na Levela Pasteur Rwibasira Vincent kugira ngo atwibwire tumenye niba ariwe koko hanyuma tuze gukomeza nyirizina karibu pasa. Murakoze cyane mwene data Imana iguhe umugisha. Shimiye Imana ingejeje hano amahoro kandi shimiye Imana kubw'ubutumire bwiza bw'iki kiganiro. Imana ibahe umugisha. Nitwa Reverend Rwibasira Vincent, nkaba ndi umupasiteri mu itorero rya Bethesda Holy Church. Imana iduhe umugisha mu izina rya Yesu. Yes, nkuko agarutse abisobanura kandi ntekereza ko mwabyumvishe nk'ibisanzwe benshi badukurikiye muri uyu mwanya babaye abanyeshuri be banyuze imbere ye. Hari byinshi rero ari buze kugarukaho hanyuma nezera ntashidikanya ko nawe nuza kugira ikibazo uza kucyandika kugira ngo wenda ubutaha ubwo tuzatanga umurongo birambuye wa telefone hanyuma noneho muzagaruke mubibaza. Hanyuma mushumba karibu rero nkuko wamaze kwakirwa birumvikana twagira ngo use nanone n'utunyuramo mu mateka y'itorero. Ese itorero ni iki kandi nanone ryatangiye gute? Impamvu twibanze cyane cyane ku mateka y'itorero bisa naho tuzayatindamo no kugira ngo abantu bamenye aho bava bamenye naho bajya. Murakoze cyane. Ndagira ngo twifashishe ijambo ry'Imana mbere ya byose turisome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 16 umurongo wa 17 ndetse n'uwa 18. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Imana iduhe umugisha. Iki kiganiro ni ikiganiro kinini kandi gikomeye. Nibwira ko buri muntu wese afitiye amatsiko. Itorero rivugwa hano Yesu yavuze ubwo yaganiraga n'intumwa ze ababaza ibibazo avuye Kayisariya, niko biri tubwira, atangira kubabaza ababaza uko abantu bamwumva, uko bamubona. Arababaza ati, mwumva abantu bavuga ko ndinde, mwumva banyita nde? Bibiliya iratubwira ngo baramubwira bati uko twumva. Abantu twumva bavuga ngo uri Eliya, abandi twumva bavuga ngo uri Yeremiya, abandi twumva bavuga ngo uri wa muhanuzi, abandi twumva bavuga byinshi kuri wowe. Ariko nawe arabahindukirana arababaza ati, ariko se niba abandi bavuga batyo, mwebwe ubwanyu munyita nde? Mubona ndinde? Ni gute mumbona? Simoni Petero rero ngo abandi bacecetse aramusubiza ati, jyewe uko mbona uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Yesu aratangara aramubwira ati, Petero ntabwo ari wowe ubyibwiye. Kugira ngo umenye si wowe, ni si wowe biturutseho, ahubwo ni umwuka w'Imana Data wa twese, ni umwuka uguhishuriye uwo ndi we. Erega bene Data ha hatwibutsa ko kumenya Kristo ntabwo umuntu yapfa kubimenya. Bamwe bamwita mwene Mariya, abandi bamwita mwene Yosefu, abandi bamwita ukuntu gutandukanye. Kugira ngo umuntu amenye Yesu neza uwo ari we, ni umwuka w'Imana ubikora. Aramubwira ati, rero Petero, ubwo kuri icyo gitekerezo, kuri ubwo bumenyi, kuri iryo hishurirwa, reka nkoreshe iryo jambo kandi ni naryo, kuri iryo hishurirwa nzubakaho itorero ryanjye. Ntabwo ari itorero ryubatswe kuri Petero, kuko Petero yarapfuye nk'uko tuzabibona mu mateka n'abandi bagiye bapfa, ahubwo Yesu yavuga ko kuri iryo hishurirwa. N'ubundi itorero ryubatswe kuhishurirwa, ntabwo ryubatswe ku muntu, si ku mubishopu, ntabwo ari ku mwapotre, ntabwo ari ku ntumwa y'igitangaza yari yo. Itorero ryubatswe kuri Kristo gusa, kuhishurirwa, ryubatswe kuhishurirwa. Iyo duhishuriye ko Kristo ari we Mana kandi ari we mwana w'Imana. Petero rero Yesu ahera ko aravuga ati, nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kuri iryo hishuri. Tukaba rero tuzareba itorero icyo ari cyo. Ese itorero ni iki? Ngira ngo abigisha benshi, abaprofeseri benshi, abapasiteri benshi, abakozi b'Imana benshi bakunda kuvuga kuri iri jambo. Itorero
na ni ihuriro reka ngite ntyo ni congregation ni assembly ni ihuriro ry'abantu imana yatoranije ibakuye mu mahanga ibakuye mu moko ibakuye mu ndimi zitandukanye ibakuye hirya no hino ikabeza bamara kwezwa bagahinduka ubwoko bwayo bwite nkuko tubisanga mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya kabiri umurongo wa 9 havuga ngo ariko mwebwe mu rugoko bwatoranijwe ishyanga ryera abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye kavuga ngo kera ntimwari ubwoko ariko none mwabaye ubwoko bw'Imana ngo kera ntimurakababarirwa ariko noneho mwarababariwe itorero rero n'abantu bavuye mu moko yose n'abantu bavuye mu mahanga yose n'abantu bavuye mu ndimi zose n'abantu bishya mamahanga yose kandi n'abantu baturuka mu matorero no mu madini yose manishimwe cyane hanyuma mushumba niba itorero ari abantu baturutse mu mahanga yose dukeneye kumenya ishusho noneho y'uburyo batangiye bibaye official tukavuga tuti ku itariki cyangwa se umwaka uyu cyangwa se icyo gihe aba bantu bateranye hanyuma ikitwa itorero riratangiye mu by'ukuri tuzi neza ko Kristo ari we mutwe w'itorero ariko turashaka kumenya ubundi atangira kuvuga ubutumwa biri official byemewe ni ryari hanyuma abantu batangiye kumwumva ryari nk'abantu bari buze noneho gushyiraho itorero nkuko dusoma amateka y'itorero atugaragariza abanditsi bagerageje kwandika no kuringaniza igihe ibintu byatangiriye ayo mateka rero atubwira ko igihe cyo umwami Augusto Ampereri Augusto wategekaga karere ka Siriya na Yerusalemu yakoze ibarura rya mbere iyo bavuze iryo barura rya mbere ni ukuvuga ngo niho batangiriye kubara Yesu amaze kuza bahereye kuri rimwe ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ngo Yesu amaze kuvuka hatangiye ibarura ibarura ryaba Yesu yabaye yavutse ibarura ririmo ritangiye muri icyo gihe rero batekereza ko hari mu mwaka wa 4 cyangwa wa 6 hagati y'umwaka wa 4 n'uwa 6 noneho rero nukuvuga ngo icyo gihe Yesu avuka hashize imyaka igera kuri 30 imyaka imaze kugera kuri 30 kuko niyo y'ubukure yemerwaga ngo umuntu atangire ministere Yesu aratangira dushobora kuvuga tuti itoro ryavutse mu mwaka wa 33 Yesu ari atangira umurimo we yemerewe noneho gutangira kwigisha muri rubanda batangiye kumwumva hanyuma itoro riratangiye mu myaka 3 yamaze ategura mu byukuri usibye abigishwa hari abandi bantu Yesu yaba yarateguye benshi barenze umubare yari afite Yesu uretse intumwa 12 hirya yazo hari abandi bagera ku 100 hari abandi bagera kuri 200 ndetse 2 kanatubwira ko bamwe bagera kuri 500 yari afite abigishwa benshi ariko atoranyamo intumwa 12 zihariye Benshi hari ubwo bajya bibaza abantu Yesu yatoranije byanze bikunze yari abizi neza kuzamugambanira rimare hanyuma pasa tugeze ku myaka 33 noneho twagira ngo muduhe ishusho mutangire mudusobanure neza ku myaka 33 amaze kujya mu ijuru noneho situation itangite nubundi aya mateka tuzavugaho agamanijwe mu bice 7 ari mu bihe 7 tuzavuga rero igihe cyo kuva Yesu asubiye mu ijuru muri 33 tugeze ku mwaka wa 313 3 habaye ibintu 6 bikomeye cyane ibyo bintu 6 wenda na binyuramo muri make yego mwamukoze neza icyambere nibwo itorero ryatangiye icyakabiri gukwirakwira k'ubutumwa cyangwa se ubukristo mu bihugu byinshi cyane cyane byari ibihugu bitegekwa n'abaroma icyagatatu na karengane kakorewe itorero cyangwa se abakristo icyakane tuzabonamo abo bita ababyeyi b'itorero n'abantu babayeho nyuma yuko intumwa zipfa zose abo nibo bita ababyeyi b'itorero tuzabonamo intumwa uko zagize amaherezo atandukanye zaguye ahantu hatandukanye kandi zagize n'amaherezo ataramba hanyuma tuzabona
itegeko rya Constantino ryahinduye ibintu ari niyo byazanye impinduka zikomeye. Itorero rewe ndamvuze make gutangira ku itorero, itorero ryatangiriye Yerusalemu. Ryatangiriye Yerusalemu niko bahitaga ni Yuda yaho hagati niho ryatangiriye. Rirakomeza rero riraguka rigera ni Samaria nkuko tubisoma, rirakomeza rigera mu migi itandukanye yategekwaga n'Abaroma. Hanyuma gukwirakwira k'ubutumwa tuzabivugaho ibintu byinshi. Uzabona ko intumwa zakoze umurimo ukomeye. N'uyu munsi ndatangara, iyo urebye ibihugu bikikije Mediterane byari bikikije n'icyo gihe, ukareba ukuntu babivuzemo ubutumwa, nta modoka bafite, nta ndege bafite, kandi bari no mu karengane, bagashobora kubaka amatorero agera kuri 40 mu binyejana bibiri. Uratangara. Wareba rero muri iki gihe twebwe dufite uburyo bwo kugenda, dufite uburyo ibigendesho turafite, ukibaza igituma ubutumwa butagenda ukayoborwa ibyo aribyo. Hanyuma pastor, twinjiye muri ako gahe k'intumwa noneho ziratangiye zitangiye kubwiriza ubutumwa bwiza. Waduha ishusho mbere ya Pentecote kugera. Mbere y'uko Pentecote igera, ntabwo abigishwa bigeze baseruka, ahubwo Yesu amaze kujya mu ijuru bagiye ahantu barikingirana bafite ubwoba. Kubera iki? Ntabwo bari barakabona imbaraga z'umwuka we. Ubwo rero Yesu nawe yari ababujije, kuko yari abazi memu nubwo Petero yari inshomutsi yari azi kuvuga, ariko yari azi n'intege nke ze, yari abizi amazi bose. Aravuga ati mugume i Yerusalemu murindire kugeza igihe muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Ubwo rero mbere ya Pentecoste abigishwa bose n'intumwa bari Yerusalemu, birika tubwira ko bageraga hagati y'ijana na 20 niko bamwe bandika, birashoboka cyangwa se barengaho, ariko abavugwa n'ijana na 20 bose rero bari bibere muri Yerusalemu basenga bacecetse bategereje kureba icyo Imana izakora. Hanyuma noneho Pentecote irasohoye cyangwa se irageze, none umwuka wera cyangwa se umufasha araje. Hanyuma batangiye gutatana cyangwa batangiye kugenda, none ubwo burashize. Mwaduha ishusho none y'uburyo batangiye cyangwa n'igitekerezo cy'uburyo batangiye gutekereza none kujya kuvuga ubutumwa bwiza. Ya abigishwa n'intumwa bamaze guhabwa umwuka wera bagumye Yerusalemu, dore igitangaza, baragenda bashyiraho uburyo bw'imisangiro, bashyiraho uburyo bwo kugurisha ibintu bakazana amafaranga bakayashyiraho ngaho, bakagura ibiryo bakamera nk'abari mu giterane cy'igihe cyose. Nawe urabizi ibiterane uko biryoha. Bumva indirimbo, bahimbaza, bumva ijambo ry'Imana, basenga imirimo ikoreka, bigumira Yerusalemu bamara imyaka 7 yose basa n'abibagiwe. Icyo Yesu yari yavuze ngo muzabagaho kumpamya Yerusalemu ni Yuda yose n'Isamariya, aho barahihorera. Kandi nkwibutse ko abenshi bari Abayahudi, bumvaga rero ibintu byaba ari iby'aba Bayahudi bibera batazabiha abandi. Imana rero iruhamo ikintu cy'umurimo cy'akarengane. Akarengane kaje gahera kuri Stefano, gakurikizaho n'abandi ba Petero barafashwe n'abandi, abandi ngo babibone batyo ku bintu bikomeye, baratangira batatana bagisamariya bajyana ahandi bajyane no mu bihugu byinshi, barakomeza baragenda bajyana ubutumwa muri ubwo buryo. Tukira aho hari abantu benshi batumva ibintu neza, ko umwe mu bigishwa be yari yamaze kwimanika wamugambaniye, ubu barakitwa 12, ese yasimbuwe nande? Ya igihe bari Yerusalemu urabizi ko bavuze bati rero umubare ntiwuzuye, nimureke dutore undi muntu ajye mu kimbo cya Yuda wiyahuye. Nibwo bakoze ubufindo. Icyo kintu cyo gukora ubufindo ni igihe cyakoreshwaga muri Isirayeli. Hari ubwo bakoreshaga inkoni, hari ubwo bakoreshaga utundi tuntu tw'utumenyetso, noneho uwo byemeje ko batora akaba ari uwo nguwo. Nibwo batoye Matiyasi. Ariko ubwo bufindo ntabwo bwari bwemewe, hagombaga kuba intumwa itoranijwe n'Umwuka Wera. Nicyo cyatumye Pawulo Imana imufata, Yesu amufata, amutora ubwe bavuganye. Hanyuma Pawulo araza yinkurudinga mu ntumwa abo wa 12. Matiyasi nta naho yongera kuvugwa. Yahise avamo. Pawulo niwe wasimbuye Yuda. Hanyuma noneho batangiye kugendagenda batwara ubutumwa bwiza. Kubera iki Pawulo se ariwe waganje abandi? Urumva Pawulo n'ubundi niwe yahise agira imbaraga cyane kurusha abandi.
urabizi ikivugwa kuri Paulo asa n'utandukanye n'intumwa 12 we yari umuntu usa n'uwabaye civilize cyane kubarenza dabore yari yarize kandi yiga amashuri y'abagiriki yigururimi rw'ikigiriki kandi kindi agira influence muri ampire y'abaroma kuko se yari umuroma yari yaguze uburoma ari n'umucuruzi ukora ibintu by'ubucuruzi muri ampire yose. Paulo rero ibyo bintu kuba afite influence muri ampire y'abaroma, kuba yarize amashuri menshi, kuba yarize amategeko, kuba yarize n'isezerano rya kera, kuba yarazi ibintu byinshi, Imana yaramuprofise nubwo na ba Petero bakoze ibitangazo uzabibona, ariko Imana ya profise Paulo imukoresha cyane mu mahanga kuko yarabangukiye gukora mu mahanga. Tukiraha tugiye kuguha umwanya mushumba noneho utwereke muri biriya bice byose tuzagarukamo by'amateka ariko noneho udutangire noneho batangiye ubutumwa bwiza utubwire uko ibihe byagiye bikurikirana kugira ngo n'abadukurikiye umwanya noneho bagire byinshi basobanukirwa wafata noneho akanya gahagije nyuma gato yaka kananga kugira ngo noneho ugaruke ubisobanura mu buryo bw'imbitse. Sino n'umunyemerere tugaruke twakira Reverend Pastor agaruke noneho nyirizina adusobanura bimwe byimbitse nanone mu byo tuzagarukamo n'undi yaracyasa naho ari incamake ariko noneho mubashe kumva noneho uburyo bisa n'ibyakurikiranye karibu umujumba. Murakoze cyane. Nkuko nari maze kubivuga iki ni ikiganiro kinini tuzamaraho igihe ubwo rero wo uduteza amatwi udukurikiye uzageza gukora note uzageza kugira ibibazo uzatubaza aya mateka nkuko tubivuga amateka y'itorero agabanijwe mu bihe 7 kandi bikuru nkuko tubisoma aya mateka ahera igihe Yesu Kristo yaramaze gusubira mu ijuru amaze gusiga intumwa ze amaze kuzitoranya amaze kuziha n'umwuka wera intumwa zitangira umurimo kuva icyo gihe rero mu mwaka wa 33 kugeza mu mwaka wa 313 tuhasanga igihe cyitwa icyitorero rya mbere cyangwa se icyo bita Eglise Apostolique cyangwa se Eglise Primitive. Icyo ni igihe cyaranzwe n'ibintu bikomeye bigera kuri 6 nkuko nari nabivuze hanyuma kikarangirana n'itegeko rya Constantino ryatangiwe Milano mu mwaka wa 313. Hanyuma igihe cya kabiri rero gitangirira kuri uwo mwaka wa 313 kikageza mu mwaka wa 600 naho tuzarebamo ibintu byinshi bihavugwa hanyuma kuva mu mwaka wa 600 ugakomeza ukageza mu mwaka w'igihumbi n'ijana hatangira igihe cya gatatu hanyuma kuva mu gihumbi n'ijana kugeza mu 517 hakaza igihe cya kane kuva mu 517 kugeza mu 1787 hakaza igihe cya gatanu
kuva mu 1780 kugeza mu 1900 hakaza igihe cy'agatandatu hanyuma igihe cy'akarindwi kigatangirana n'igihumbi na 1900 kugeza ubu ngubu muri kinyejana turimo hagatahure hanyuze ibintu byinshi cyane kandi ibyo bintu byabaye bimwe byiza ku itorero ibindi biba bibi ku buryo byanatumye itorero rigira impinduka rigenda rigira amashusho atandukanye ku buryo ubu ngubu iryo turimo ishusho yaryo naryo ntiwamenye uko imeze ngira ngo tuzabireba iriri hubu naryo ukuntu rimeze ibi bihe rero byose byabayemo intambara byabayemo ukugwa aho nzahatinda byabayemo ukugwa rirongeremamo no guhembuka no kubaho uzabona ko rero itorero turi mu uyu munsi ari itorero rifite amashusho atandukanye ku buryo ushobora kurihindukiza ukabona ishusho imwe ryareba hari ukabona indi shusho ryareba hari ukabona indi shusho ryareba hari ya nanone ukabona indi shusho kubera iki kubera iki gihe nacyo turimo tuzabona wenda ngaruke gato inyuma igihe itorero ryatangiraga Yesu yatangiye ahamagara intumwa ze 12 abarizo mvuga zonyine abigishwa bandi bose nabavuga izi ntumwa tuzi zari zitandukanye mu makarakteri cyangwa mu mibereho mu miterere nkunda gutekereza iyo urebye Simoni Petero uko yari ameze ukareba na Toma ukareba na Yohana ukareba n'abandi hari ubwo wakubaza utari ko Yesu yatoye Simoni Petero akurikije iki byagenze bite ariko Imana itoranya uko ishaka kandi imenya umumaro w'umuntu n'intege nke ze twe nk'abashumba hari igihe tujya gutoranya umuntu noneho umuntu akavuga ati reka tumuvugeho bamwe bakavuga bati ariko uriya meza atya ndibuka ko nanjye igihe nashaka kurobanurwa ngo mbe umushumba umuntu umwe yatanze igitekerezo baje kubimbwira nyuma avuga ati uriya ni umusore w'ingurutse araguruka uriya ntabwo ibintu by'igishumba bishoboka taraguruka uriya ntabwo rwose mube mu mwihoreye umuntu yaje kubimbwira nyuma ariko abandi baramubwira bati kuguruka kwe ni umumaro nibyo dushaka guprofitira kuguruka kwe ni umumaro ndagira ngo nirumbwire abashumba kurobanura umuntu afite defo akagira na karite ibyo bintu byombi kandi bifite agaciro n'umumaro iyo urebye defo za Petero zo guhubuka ariko zifite karite afite karite ndetse ku buryo Yesu yavuze ati niwe nzubaka witore amuhindura umuyobozi w'abantu ari nkawe ntiwabitekereza nta nubwo wabyemera Toma uyu nguyu utemera ibintu akabanza agahinyuza agashakira nawe yari muri abo ngabo aba bantu rero uko ari 12 buri muntu wese agiye agira defoze na kariteze ariko umwami arabahamagara arabatoranya abagira intumwa ze icyabayeho rero nuko bagiye buzuzanya muri bukaka higeze kuba ikibazo Yerusalemu gikomeye cyane cyaje hagati y'abayuda abakristo b'abayuda n'abanyamahanga ariko Petero yagize uruhare we na Yakobo mu gukemura ibyo bibazo urabona rero ko Yesu atoranya intumwa ze yari afite ukureba kundi kudasanzwe abatoraniriza kumukunda ndetse no kumukurikira rero aha wenda si mpatinda cyane ubwo batoranywaga ubwo bahamagarwaga yashakaga iki icyambere yashaka ko bamukurikira icyo gutoranywa na Yesu daboro ni ukumukurikira ubwa kabiri ko basiga byose kumukurikira ni ugusiga byose ni ukwikorera umusaraba hari igihe umuntu bavuga ko bazamugira umukozi w'Imana akumva ari ititire akumva ari icyubahiro twebwe ahanini nibyo tureba tukumva nini nk'uko bampamagara revurandi nkumva ari byo byiza ariko sinibuke ko nanahamagariwe n'umusaraba nanahamagariwe n'ibibazo nanahamagariwe n'intambara ibyo bintu
ni ngombwa kuko yarabibahamagariye abwira ko bazikorera umusaraba bakamukurikira. Ubwo rero barabyemeye baramukurikira, nibo batangije igikorwa cyo kwinisiya ubutumwa bwiza amaze kugenda. Itorero rero riravuka riratangira nkuko twahoze tubivuga, ritangira kugaba amashami. Mbibutse ko intumwa zaguye itorero kwagura itorero ariko mu bihe bibi bigoranye. Kubera iki? Bari munsi y'ikibazo cy'akarengane, barahigwaga. Ariko mwongere mutekereze, nubwo bahigwaga, nubwo bari mu mibabaro, nubwo bari mu bibazo, bari bafite ubutwari butagira akagero. Bavuze ubutumwa, bakoze umurimo, baguye ingabano, bashinga amatorero nk'uko tuzabibona mu buryo bwa detaye. Bashinga amatorero, ndetse amatorero menshi cyane agera hirya no hino. Hanyuma rero nk'uko nari nabibabwiye, icyakurikiyeho n'iki? Ni akarengane. Reka mbacire muri make akarengane kabaye. Mushumba, utaragera ku karengane kuko uri gakomerezaho. None hari umuco, urumva turi mu mateka, ariko hari umuco bagiraga by'umwihariko wabo, abo bantu bazwiho utandukanye n'abandi, kugira ngo nawo muwutumiriremo. Intumwa mwibuke ko bari Abayahudi, nubwo bari bamaze gukizwa, ariko hari ibintu bimwe na bimwe byo mu Kiyuda bari bariho batanavaho. Ariko muri rusange nk'itorero bari bafite umuco wo kubana hamwe no gusangirira hamwe no gukorera hamwe. Nakita umuco mushya wa Gikristo icyo kintu cyo gusangirira hamwe, cyo kuba hamwe, cyo kuvuga bari kumwe. Icyo kintu cyari kimeze nk'umuco, ariko kandi kigasanga n'imico ya kera. Bo rero bakomeje kuba kuri wa muco wo gukebwa, bawugumaho, banga kuvaho. Nubwo ubutumwa bwiza bw'isezerano rushya bwasaga n'ubwababohoye kuri ibyo, ariko barakomeza basa n'ababibaho, babibandararaho, ndetse biza no gukurura ikibazo aho abanyamahanga bakirijwe. Havuka ibice bibiri, Bayuda bakavuga bati, banyamahanga namwe mugomba gukebwa mugasiramurwa mukitondera amategeko ya Mose, nimutabikora agakiza ntikazaba kuzuye. Nibyo byazanye ya nama y'i Yerusalemu ibyigaho, irareba irabikemura, isanga nta mpamvu yo gukomeza kuba mu muco w'amategeko. Uyu muco w'amategeko warangijwe n'iyo nama yicaye ikigikabona atari ngombwa. Urebye iyo nama yaragikemuye, ndetse yandika n'urwandiko irwohereza abanyamahanga ngo barusome barebe ibyitonderwa ibindi bazabyihorere. Ariko na nyuma yaho hakomeje kuba, urabizi ntabwo burya abantu bapfa kuva ku bintu bose, hakomeje kuba amabandi bakavuga ati nubwo inama yabaye nubwo byagize ariko twebweho ntabwo tuzabireka. Barakomeza barabikwiragiza. Nicyo cyatumye Pawulo yandikira Abagalatiya akababwira ati ndabizi ko hari abantu babazana ibintu byo kubahagarika umutima, bababwira ibi n'ibi. Hanyuma Abayuda bamwe bakomeje kunamba kuri uwo muhango w'amategeko. Okay, reka tuze gukomeza amwe mwayamugeze ku karengane. Urakoze cyane. Hanyuma narindi kuvuga ikintu cya gatatu cyabaye muri kiriya gihe cya mbere, kuva mu mwaka wa 33 kugeza kuri 313, ni akarengane. Abaroma, abami b'Abaroma bakoze akarengane mu bihe bigera ku 10, ku buryo aka karengane kafashe imyaka igera kuri 280, imyaka myinshi cyane. Abakristo bapfa, namwe nimwibaza abantu bapfuye icyo gihe, ndetse hari n'abagejeje gukora ibarura basanga muri Roma honyine mu mujyi wa Roma hashobora kuba haraguye abagera kuri 2,000,000. Habuguye abantu benshi. Hari akarengane rero kakozwe na Nero, nako kabanje ampereri Nero cyangwa umwami w'abami Nero, kuva mu mwaka wa 54 kugeza mu mwaka wa 69. Aka karengane kabaye akarengane kabi ku buryo Pawulo ariko yapfiriyemo, Petero ariko yapfiriyemo, n'abandi bantu bakomeye bapfuye icyo gihe. Hanyuma ubwa kabiri hakoze akarengane witwa Ampereri Domitian. Ampereri Domitian yakoze akarengane kuva mu mwaka wa 81 kugeza muri 96. Yohana nawe yagiye muri ibyo bihe, ariko hari n'abandi bita ba Domitira, abo bita abandi, n'abandi batavugwa muri Bibiliya bari ku ruhande bapfuye icyo gihe. Aba bantu bose hagiye ibihumbi by'abakirisitu,
ariko ikigutangaza mwene data nuko uko bapfaga gutyo ngo amaraso yawe yarameze nk'imbuto ibibwa ikavutsa abandi amen kandi abantu bagakizwa neza bagakizwa bagera ku musara iyo urebye iki gihe uribaza ukibaza ese agakiza dufite ni kimwe the same nakari agakiza ese nuko twebwe turi mu mudendezo nta kibazo dufite nuko nta watwakura nuwaza nkubakaza kunigira hano kuri radio none aha ngaha abapolisi bahita baza kubera uburenganzira bw'ikiremwamo ese ibyo nibyo byatumye bitubera urwitwazo rwo kugwa byagenze bite ariko ababo muri aka karengane ka Pereri Nero muri aka karengane ka Domitia ba Yohana batwikwa mu ngunguru z'amavuta bajyanwa ipatimo hari umuriro hari imbaraga zikomeye z'Imana ku buryo isi yose yahindaga umushitsi n'ubwo rupfu rwari ruri hanyuma akarengane ka gatatu kakozwe n'umwami witwa Taraja ndetse na Adiriane hagati ya 89 na 117 aha naho hapfuye ibihumbi by'abantu hapfuye abakristo benshi kandi akarengane kakoraga mu bihugu byinshi ndibuka ibaruwa imwe tujya dusoma uwitwa Ampereri yandikiye uwari guverineri w'intara za Bitonia witwa Gapoline aramubwira ati nyakubaha guverineri umwami w'abami agiye kuzasura akarere ukoreramo kubw'ibyo rero ndagusabye ukora ibishoboka byose abo bantu bahigwe abo nabahere n'abakristo bafatwe uhereye ku bakuru babo bafatwe uhereye ku bisonga bya bose bavanweho kugira ngo umwami azaze abantu bamuramya abantu bamusenga nta nkundi ndakwibutsa ku icyo gihe cyangwa bibutsa ku icyo gihe abasengwaga bari abami b'abaroma barabaramyaga nk'Imana aramubwira ati abo bantu bose bazabe bifu nicyo hakozwe rero akarengane gakomeye cyane ko bita gufagia bafata abantu bose bafata abayobozi bafata abantu bakuru bose barabica barabatwika babajugunyira intare abandi bose barapfa nuko akarengane karaba akarengane ka kane kakozwe na Ampereri Marie Corere yakoze akarengane k'igihe gito ariko gakomeye hagati y'ijana na 61 n'umwaka w'ijana na 80 hanyuma karengane ka gatanu kakozwe n'ubita Septimus Severe yakoze akarengane mu mwaka w'ijana na 93 kugeza 211 undi n'uwitwa Maximine yakoze akarengane ka gatanu kuva mu mwaka wa 335 kugeza 238 karengane ka kane kakozwe na Pereri Decius yakoze akarengane mwaka wa 249 kugeza 251 hanyuma kandi karengane ka munani kakozwe n'Ampereri Valeri yakoze akarengane kuva muri 553 kugeza 260 undi ni ubita Aurelia yakoze akarengane kuva muri 270 kugeza muri 275 karengane ka nyuma rero ari nako kabi dusoma murya mu byahishuwe avuga ngo dore muzamara iminsi 10 mubabazo murya ni terime ya gihanuzi ni imyaka hafi 10 yashize hari akarengane gakomeye hari imyaka 10 yabaye igihe Diocletian yategekaga habaye akarengane ko gutwika abantu no kugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo ampire be kiriya nta mu Kristo wasigaye nicyo gihe abakristo bamwe barokotse ako karengane bahungiye mu byo bita katakombe za Roma baragenda barihisha abo nimo bagiye banarokoka bamwe na bamwe ku buryo Roma yose yasigaye isa naho ari clean nta mukristo uhasigaye ugaraga barahungiye mu myobo barahungiye mu mavumo niko na mu Waheburayo handitse ngabo bose babaga mu mavumo ngo no mu mihanamanga bihisha ngo n'isi ntiyari kuye kubayiba ako karengane karakomeye cyane gahitana abantu benshi ariko nta bapfira gushira n'abandi bararokoka nibwo kagejeje igihe umwami Constantino ubwe ahagarika karengane yagahagaritse bigenze bite Ampereri Constantino yagize ibibazo muri leta abantu baramurwanya ku buryo bukomeye
baramurwanya uko bamurwanije nawe ageza aho abura uko abigenza nibwo avuze ati ngiye kwiyambaza imana y'abakristo aragenda mateka ne kavuga ngo arasaba asaba imana avuga ati mana nange ndamutse nkijwe ibyago nazaba umukristo nicyo yavuze imana irumva yumva n'abapagani ageza atya abona intambara zirahosheje birarangiye nuko aragenda abwira abakristo ati nange nabaye we kandi kuva mbaye ndasaba ko itorero riva mu bwihisho abasigaye barokotse bave mu bwihisho ashyiraho ibintu bitatu icya mbere nta muntu uzongera kurenganira ko ari umukristo icya kabiri insengero zose zashemwe mu gihe cy'intambara cy'abami b'abaroma n'akarengane zisanwe icya gatatu nta mupastor nako nta muyobozi w'itorero cyangwa umukristo uzakwa umusoro ibyo bintu bitatu abishyiraho amaze kubishyiraho rero turesokamo abakristo basohoka mu myobo bazi musozi bageze musozi bareba izuba ikibazo cyaba bene data nuko uwo mudendezo Constantino yatanze wahindutsemo ikibazo nanone cyo kugwa kw'abantu abantu bahise ba ndetse nabo dusoma ko itoro ryahise rihinduka eglise cyangwa idini yemewe na leta y'abaroma nayo ishyirwa kuri kategori y'andi madini yose yabaga muri Roma mushumba tukira aho ni ikintu kiri buze kuba gikomeye kandi cy'umumaro kuko noneho aha tumaze kubona isura cyangwa se ishusho y'uburyo noneho habayeho idini risa naho ari rusange kubera ariko hari ibibazo bibiri turi buze kwibaza nk'abakuru tugira amahirwe kuba tubafite muri bakuru kugira ngo mubiduhe nk'uko mwabibonye kandi bizadufashe ariko ndibaza wenda duse n'abasubira inyuma gato mbere yuko Ubuyuda cyangwa se n'aba bose babayeho n'ibi byose bibayeho mbere yuko na Kristo aza mu isi hari ishusho mwamufite mbere yuko ibi byose biba uko abayuda bari babayeho uko basengaga kuko tubonye ko aba bami b'abaroma cyangwa se ibi byamatsi bihugu n'ibindi byatumye abami basengwa cyane ariko se mbere mbere yuko Yesu aza mbere yuko Kristo buza mwaduhaho gato ku isura yari icyo gihe cyangwa ishusho yari icyo gihe bitumye kandi baza gusenga umwami abami nyuma kandi mbere yuko Yesu avuka tuvuge ku bayuda abayuda bo bari bafite bari basanzwe bazi imana bayisenga ariko bakagira influence cyangwa se ishishikazwa ry'andi mahanga yari abakikije iyo yasengaga ibishushanyo iyo yasengaga ibigirwamana mwibutse ko mbere y'uko abaroma baza hari havuyemo abagiriki abagiriki nibo bategekaga isi ugiye cy'abagiriki rero bo nabo bakoresheje agahato basaba ko abaroma nako basaba ko abayuda bareka gukebwa nk'amategeko wa Mose avuga basaba ko bareka n'iby'isabato ahubwo bakaza mu bintu bitarabonerwa ikinyarwanda babyitaga ngo ni erenizme erenizme kwari yari imico ya kigiriki ariko irimo kuramya mu buryo bwa siporo kandi ibyo bintu bya siporo babikoraga bambaye ubusa mu buryo bwo kuramya ibintu bimeze nk'imikino babikoraga nk'imikino bagakora ubwo buryo bwo kuramya ibigirwamana za Olympias n'ibindi nk'ibyo noneho basaba ko abayuda nabo baza kubiramya ku gahato ku gatuza ndetse bigeza nubwo n'urusengero rw'i Yerusalemu bajya kurubagiramo itungo rizira bamwe bavuga ngo ko ari ingurube abandi bakaryita itungo rizira batavuze izina ibyo bintu urumva bari batangiye kumena mu bwonko bw'abayuda imisengere yo gusenga ibigirwamana ku buryo abayuda baje kwisanga basa n'abatakaye uzasoma mu buhanuzi bwa Yeremiya ko n'igihe Yeremiya igihe yerekwaga ngo yageze i Yerusalemu abona abagore bateye umugongo urusengero ngo basenga izuba ngo abona n'abandi basenga ibishushanyo biri ku nkuta abayuda bageze igihe bagira influence y'amahanga isa nibaganisha mu bintu byo gusenga ibigirwamana byumvikana rero ko Yesu yavutse agasanga hari mu ibyo bintu byose hari abakunda gusenga imana nabwo mu buryo bwa gifarisayo
bwa bindi urabizi kwa sande hari abafarisayo babikabye abagira ibintu ngo byo kwambara no kugira gute bajya no gusenga bakajya mu isoko no mu nzira bakarambura amaboko kandi badasenga reroma ahubwo ari ukwiyerutsa ngo babone ko banambye ku idini hakabamo nabo rero bari barahugukiye mu bigirwa mana by'amahanga nanone tukiraho paste uyu munsi isi turimo ikoranabuhanga icyo nakwita communication iri facility ni ikintu cyoroshye cyane ahanyuma icyo gihe ku makuru muzi neza icyo gihe ko tubonye ko hari akenewe amakuru menshi atandukanye kandi agomba kugera kuri aba bantu bivuze ngo noneho turi mu gihe cy'akarengane wenda bariho tuza gufatira abantu bari mu mavumo bihishe hirya no hino nta telefone ngo mbese wanyu mu karere bimeze bite iwanyu se ho makuru ni iki none Constantino se ko yabonetse none se ayo makuru iyo communication yo yagiye ibahwite yaratinze yagigera ku bantu mu buryo butandukanye urabona mu bantu bari abakristo harimo abantu bari bafite bene wabo ariko batabaye abakristo nkawe ukaba umukristo ariko musaza wa mama wawe ntabewe yego cyangwa se nyokorume ntabewe none hatabawe birumvikana ko mu baguhiga nawe yabamo ariko yigengese amaraso abo bantu rero nibo bahuse kumenyesha inshuti za abavandimwe babo bari mu bakristo bavuga ati ihumure ryatanzwe amakuru yagenda amenyekana ibijyanye na wenda mbere ko tuhava kugira ngo tuze gukomereza hariya ibijyanye na transport n'uburyo byakorwaga kugira ngo bwa butumwa bwiza bugende n'abantu bahunge n'ibiki byose ya ngira ngo tuzagenda tubigaruka ariko reka nsubize icyo kibazo ubundi mbere yuko Yesu atangira umurimo hari ibintu Imana yari yamaze gushyira mu murongo kuba ubutumwa bwiza buri Imana igira umuteguro mwiza buri Imana ifite ukwitegura ntureba iki gihugu cyacu uko cyageze ikoranabuhanga nyakubahwa Perezida Kagame akavuga ati ikoranabuhanga rikwiye kwitabwaho ni isoko y'amajyambere n'isoko y'ubutunzi n'umutungo okomanso mu ntangiriro hari abantu batabyumvaga ariko ubu ngubu twabaye mu rugo muri iki gihe cya Covid nibwo n'impumyi n'utumva neza yasobanukiwe agaciro k'ibi bintu Imana rero yari yarateguye empire y'Abaroma ibaho ikora ibintu nka bitatu icya mbere icyo yakoze ni ugukora imihanda muri empire hari hakenewe amayira bakoze imihanda Abaroma rwose tubyemeranywaho ni ingaruka wenda nzababwira imwe mu mihanda n'ubikiriho Abaroma bakoze imihanda mu isi barayitunganya bayiha imihanda kandi batuma habaho icyo bita Pax Romana ibyo bitaga ngo ni amahoro y'Abaroma iyo umuntu abaga ari umusitwaye w'Abaroma nta wamukoragaho ntaki yabaga yigenga yabaga yumva afite umutekano uburyo bwa transport rero Abaroma bari bwarabworoheje cyokora nta modoka mu byibuke ariko nibura n'uwabonaga uko agenda n'amaguru yagiragaho anyura atanyuze mu mashyamba wagendaga n'ingamiya cyangwa indogobe yabonaga hanyura wagendaga n'ifarashi yabonaga hanyura iyo facilite ya transport rero yorohereje ubutumwa kugenda no kugera hirya no hino nkwibutse ko mu bagize uruhare rwo kugeza ubutumwa hirya no hino Pawulo ari kuri 80 ku ijana we yasaga n'umenyereye izo ngendo n'ubwo buryo bwose hagati muri ampire hanyuma hari ukuba abantu bateranye bagahabwa message uyu munsi iyo dukoze inama cyangwa turi mu materaniro iwacu aho dusengera hari icyo bita mikorofone kugira ngo abantu bumve ari benshi icyo umushumba avuga icyo umukuru avuga hanyuma kiriya giheho ko abantu babaga ari benshi bateranye hakoreshwa biki icyo kintu nanjye kirantanga kugeza ubu iyo dusomye ubutumwa bwa Matayo haravuga ngo nuko Yohana arazaza mu butayu bw'Iyudaya nagize amahirwe njya muri Yerusalemu njya muri Isirayeli mu minsi yashize ubwo butayu wumva bw'Iyudaya ni ahantu hanini imodoka iragenda hafi amasaha abiri yiruka Yohana uhagaze mu butayu bw'Iyudaya akabwira abidekapoli akabwira abigariraya akabwira abahehe abo bose bakumva
mwene data nanjye kugeza uyu munsi sinsobanukiwe ubwo buryo bw'iyo mivugire reba Mose wabwiraga iteraniro ryo mu butayu biri kumva hari uburyo rero ariko reka wenda ngaruke nanjye twebwe mu myaka ya za 1798 twavugaga ubutumwa nta mikorofone yari irabaho nta n'ikindi kintu ariko nanjye nibaza uko twahagaragara mu giterane cy'abantu igihumbi abantu 800-500 tukababwira nareba n'ubu ngubu gato turi mu rusengero rwa metero 10x20 iyo umuriro ubuze birahagarara ibibazo biravuka ntekereza rero ko dukwiye gusaba Imana izo mbaraga z'ubwo buryo nazo zikagaruka Shuti zacu badukurikiye muri hirya no hino ku isi reka mbashimire ko mbabwira ko tugomba kubana umunsi ku munsi iyo utamenya huva ntumenya iyujya impamvu uyu munsi dukwiye kumenya ubukristo n'imvano yabwo n'urugendo rw'ubukristo impamvu iki kiganiro kiriho no kugira ngo abakristo uwitwa umukristo wese amenye urugendo rw'ubukristo kugera uyu munsi niyo mpamvu turi muri iki kiganiro mushumba tugira umugisha wo kuba tukiri kumwe muri uyu mwanya tukiri kumwe tutaragera ku musozo ntekereza ko amwe mu mateka yabaranze hakunzemo no kwiga cyane cyangwa gusoma umumaro wo gusoma kugira ngo tumenye n'aya mateka cyangwa n'icyo abantu bakora kugira ngo bamenye aya mateka urakoze cyane nkoreko aho numva unshimyaho nashaka dufite amatorero arimo abantu ariko badasoma kandi nongere mbabwire rwose ntibishoboka na gato niyo umuntu yize abaprofeseri baramusezerera bakamubwira turatashye uragiye ariko dore uzashaka ibi bitabo uzasoma ibitabo byaba uzantuzicare ntuzagire nibwo uziyungura ukamenya byinshi bakristo mu nyumva ndabararikira gusoma gusoma nibwo buryo bwatumye Yeremiya nako Yeremiya amenya iminsi n'ubuhanuzi cyo buvuga Danieli nicyo cyatumye amenya iminsi Yerusalemu izamara ishema ntabwo yabihishuriwe nta nubwo yabirose nta nubwo yabyeretswe mu masengero urabizi ko ari umusenzi ariko aratubwira ngo ubwo nasomaga nagize umwete wo gusoma niho namenye Danieli yamenye ibintu mu gusoma umukozi w'Imana agomba gusoma umukristo agomba gusoma kugira ngo arusheho kumenya ibintu dore ibyanditswe ibintu byinshi dufite nk'ubuhanuzi biri mu byanditswe ariko kutabimenya nabyo bituma abantu bajya gushakisha abahanuzi hirya no hino kandi ubuhanuzi nyabwo bwuzuye buri muri Bibiliya abantu rero bakwiye gusoma abantu bakwiye gusoma ibitabo muri iyi minsi hari uwavuze ati ibintu bya hard copy n'ibintu by'ibitabo ntabwo bigikunzwe cyane abantu bakunda za video ariko ntabwo ari byo mwibuke ko n'umwami Yesu yarasomaga Pawulo ahugura Timoteyo yaramubwira tujye usoma birakwiye rero ko tugira umwete wo gusoma ese ukiri aho nyabuga n'ibyaba atari yo mpamvu naye ndiho ndeba amakuru kuri BBC nimugoroba umugore umwe ari kurira wo mu gihugu cya n'undi ni muri Israel ni umuyahudi arimo avuga ati abantu batakaje Imana burundu kubera inganda zakozwe zikora ibirobo biri kugurwa cyane bivuze ngo nta muntu uzongera gukenera umugore cyangwa umugabo ahubwo azagura irobo bivuze ngo isigiye kwangirika ese ntekereza ko ikoranabuhanga ryaba rifitemo uruhare mu kuba ryangiza amateka yahahise kugira ngo tubashe kumenya nuko gusoma kubeho tumenye uko kera nyine babagaho rero nkavuga nk'abasaza abakuze dufite uyu munsi hari n'inama mugomba gutanga rimwe na rimwe ariko dukora ibiganiro ariko tukibagirwa n'ubutumwa cyangwa inama zishingiro zishobora gufasha abari hanyuma kugira ngo baze bamenya ibyo bagomba gusigasira nk'ubukristo watunyuriramo gake ikintu tugomba guha imbaraga mu bukristo bwaranze aba kera nanone kandi nk'umuco waranze ab'icyo gihe kugira ngo nabo uyu munsi batwumva badukurikiye urungano generasiyo zi kugenda zibaho ariko bumve ko hari ikintu byanze bikunze cyari gikomeye nk'umuco w'icyo gihe tudakwiye gutakaza ikintu cya mbere muri bari abantu cyane cyane kuva mu kinyejana cya mbere kugeza mu cya kane bakundaga gukiranuka iki ni ikintu gikomeye cy'umurage uhere kuri Aburahamu kugeza mu gihe cy'itorero rya Yesu n'uyu munsi
ikintu cyagakwiye kuba kiranga abakristo bakwiye kukigumaho nk'umuco wawo ni ugukiranuka gukiranuka muri byose gukiranuka sinakwirwa mbirondora ubwo abakristo baranyumva gukiranuka ku bintu gukiranuka ku bantu icyakabiri no kwicisha bugufi abantu bakicisha bugufi abantu benshi bazize kwimanika no kwishyira hejuru ugasanga bimumanuye bimukubise hasi ariko birakwiye nubwo umuntu yazamuka akagira n'impano akemerwa n'abantu agakora ibintu bikomeye bigaragarira sosiyete yose ntacyo bitwaye ibyo ni ubuntu bw'Imana ariko nagerageze yiyoroshye aca bugufi abakera bicishaga bugufi bakurikiraga urugero rwa Yesu wabonaga bakomeye ikigutangaza reka ngo urugero nka Yohana urabizi yari intumwa ikomeye umuntu umwe eshatu Yesu yakundaga ariko reba agiye kwandika ibaruwa yandika ibyahishuwe avuge ngo Yohana imbata ya Kristo mwene so yiyita imbata yaba ari icyo gihe yajya avuga ati Reverandi Yohana ikihangange cy'abarenze Yesu jyubarenze Yesu yasigiye ubuyobozi ariko uw'ikigeni ko yavuga akwiye rero kuyoroshya no gukiranuka no gusenga Imana ibyo bintu uko ari bitatu ni nk'umurage w'umuco w'abakristo ba mbere n'itorero rya mbere dukwiye kwigana uyu munsi amen tusa n'abagana ku musozo w'ikiganiro cy'uyu munsi kugira ngo muduhe isura tuzakomerezaho ubutaha ubwo tuzaba turi kumwe nanone twinjiye noneho hariya hatanzwe ihumure abantu noneho abakristo bakomorewe noneho habaye iki mu ncamake kugira ngo ari cyo tuzinjiriramo ya mwene data habaye ibintu bibi abantu barakomorewe bahabwa umudendezo baba bavuyeyo Constantin barabyemeye nawe abaye umukristo abakinguye amarembo y'abandi bantu abantu baza ari hururu mbyite ntyo baza ari benshi biroha mu itorero badakijijwe nta kwihana nta murongo w'agakiza abantu bagwiramo ara bapagani ndetse bakomeza na ya mihango yo bari bafite hanze n'imico n'ibise n'ibishushanyo byose babyinjiranamo n'abandi bigiramo ibintu bihinduka akavuga aho niho hatangira igihe kibi cy'umwijima tuzareba tugarutse mushumba ngo tugana ku musozo ubutumwa waba dukurikiye muri uyu mwanya ku bijyanye n'ikiganiro twarimo hanyuma tugaruke dusoza ndararikira abantu gukurikirana iki kiganiro ndabizi abantu barasoma hari ibitabo byinshi bivuga amateka y'itorero si bibi bakomeze basome ariko banadukurikire kuri iki kiganiro kuko tuzabiringaniza n'umuco ese umuco dufite ubuwo yego ubangamiye ubukristo cyangwa ntububangamiye ese ubukristo ubwo burawubangamiye ni ibiki dukwiye kuba tudakora ni ibiki dukwiye kuba dukora tudakora ibyo tuzabireba ndabararikira rero gukurikira ikiganiro kandi ndabararikira gukurikira amateka y'itoro kugira ngo bamenye aho bavuye kandi bamenye naho twerekeza mani bamugisha hanyuma mugaruke musenga kugira ngo dusoze murakoze cyane hanyuma nyuma yo gusenga muri buze gutanga nimero za telefone yego karibu data wa twese uri mu ijuru uhoraho ukiranuka ndagushimiye kuri aya masaha meza ndagushimiye kubwo ijambo ryawe ryiza ndagushimiye kubwo iki kiganiro kigamije gufasha imitima y'abera kugira ngo abantu bamenye aho tujya aho twavuye naho twerekeza uhu mugisha ubuyobozi bwa radio umucyo uhu mugisha buri wese wadukurikiye ateza amatwi uhu mugisha abakristo bose uhu mugisha abanyarwanda uhu mugisha ibihugu byose kandi ukomeze kutugirira neza mwami uturinde kugira ngo ibyo twakire ibyo twizeye bigume muri twe kugeza kuri wa munsi uzazira kuko uzaza gutwara itorero ryawe turagushimiye mu izina rya Yesu amen reka rero munyemerere mbere yo kumushumba tanga nimero ze za telefone nshimira abantu bose twabanye muri iki kiganiro kandi mbasabira umugisha no kuri muhabwa umugisha n'Imana hanyuma ukeneye bimwe muri ibi biganiro tukugezaho umunsi ku munsi n'ubundi wajya kwihumure cyangwa se ukajya kuri YouTube ukandikamo ihumure TV
Eho muri TV nubundi uzajya ukurikira ibi biganiro kuko nubundi tuzabura kubitambutsa kugira ngo abantu bamenye ibyo twatakaje nibiki ibyo dukuye kongera gusubirana nibiki kugira ngo tugire indangagaciro z'umukristo cyane cyane muri iki kiganiro ndifuza ko umuntu wese azamenya niba tuvuga ngo ndi umunyarwanda umuntu akabazi ngo ndi umunyarwanda hari ibyo ntagomba tugira kirazira sibyo hari byo tudakwiye kujyamo hanyuma n'umukristo agomba kugira kirazira birumvikana dufite amahirwe ko dufite abakuru ababyeyi bazagaruka cyane batuganirira muri iki gihe cy'umuco cyangwa samateka kugira ngo turusheho gukomera kandi bitugirire umumaro tutagira nibyo twangiza mw'abantu mwe hanyuma rero nta rutugu rwakuze ngo rusumbe ijosi bivuze ngo nuri tuzakomeza kugenda twiga cyangwa dukurikira inama z'abakuru hanyuma kwihumure TV niho ushobora kugenda ukurikira ibi biganiro ngiyewe na Rikuzo Emmy kuri mikoro birumvikana ariko mbere yuko umushumba tumubwira ngo bye amaze gusenga agiye kuduha nimero za telefone abantu bashobora kumukeneraho bamubarizaho murakoze cyane ya nimero yanjye ni 07788 99 995 tasubiramo 07788 99 935 subiremo bwa nyuma 07788 98 935 Imana ibahe umugisha.